CDS afite umubiri mwiza w'umukino w'umupira w'amaguru. CDS sinzi niba amagambo nibukoresha ari proper ariko niyo y'abanyamupira. CDS arumutse pe, urabona ko nta magrese, nta binure byinshi, nta bintu byo kuvuga ngo arabyibushye cyane wapi. Umva nyine afite taille nziza mu athlete, nyine aranyaruka arihuta, nyine iyo umupashe nyine ukabona bikeneye ko yiruka, ariruka biri sereye kabisa. Ntago ari bya bintu byo gukabya amazi ko nkabya pe. Ariko CDS yambaye jezi batakubwiye ko ari CDS, wenda urabona n'umubiri w'umuntu mukuru uri mu myaka 50 n'indi, hari ukuntu nyine ubibona ko ukuzemo n'imvi nyine zatangiye kuza. Ariko iyo gosheje nka ordinaire bisanzwe akagutera umugongo ntumurebe mu maso, bakubwira ati uyu ni umukinnyi w'iciro cya mbere, ukareba ku mfundiko, ukareba kuri tayo, ukareba mu mugongo, wavuga uyu nguyu yateye ubwoba cyane. Akumva afite umubiri mwiza w'umukinnyi w'umupira w'amaguru. Wanabonaga ko we biramworoheye pe. Nyine hari abandi sindi buvuge wenda bose wabonaga ko nyine nk'abagicumbi urabona ko imyitozo ari bakora abashefu n'ababosi w'igicumbi rwose. Ariko na visime y'abagicumbi nabonye awuzi, bafite umuvisime y'uwuzi na meya cyane, umuntu ubona rwose umeze neza cyane. Aya meya handball we abari hejuru cyane, na meya urabona ko afite umubiri rwose. Ariko rutayizamu afande Mutembe ewana rutayizamu ni Drogba ni Bokota bari kimujyana nyinshi. Wowe banza wumve ndavuga atake gusa ya muri atake yonyine. Ruvuga ngo afana CDS yacaga kuri wingi ibumoso, afana ngiro nsanga aci buryo, nani ngiro nsanga aci buryo, batakisha Mutembe rusanganwa afana chairman akiri ma Mutembe. Ataka wa generals ariyo playmaker baravuze ati akora umuntu akora musabye imbabazi nawe ari wowe. Oya atake urayivuga y'icyo y'abashenarari gusa. Iyo atake nanjye sinakwira barudifu bakinaga mu 8 nanjye naberereka pe. Next time urugero azakosora next time ko bizajye ngaruka myaka 3 turaza kubigeraho. CDS yabivuze ko bigomba kunozwa bikazajya byora bigaruka buri myaka. Oya tubiriho ntabwo tuza kubigeraho. Ajye bajya mu liste amazina n'amaranka. Amenye ngo uyu nguyu wenda niba ari mu Gicumbi, uyu wenda ni gitifu w'uyu murenge, wenda uyu ni umuganga kuri ibi bitaro, wenda ni umucuruzi, wenda uyu ni umucuruzi, wenda avuga ati generale kanaka wenda ashinzwe wenda ubukungu wenda muri Minisiteri y'Ingabo. Biba byiza ko ufite profile z'abakinnyi, uzi n'ibyo bakora, uzi naho banyuze bakina umupira. Ariko na Rujugiro namuhereza nk'umunani ku 10 yabikoze neza cyane. Kandi kanu kamusobaga muzamusobanurira, nagwa avuga passe za pece ni passe za chepe tuwe yarabicurikaga, ariko rwose yogeje neza cyane. Wabona ari passe yizaniye mu buryo byari biryoshye kumva yogeza, byari biryoshye kubona abantu bafana, byari biryoshye kubona nyine abayobozi bacu b'ingabo ndetse n'abayobozi b'akarere ka Gicumbi bakina. Abantu baritabiriye ku bwinshi pe. Kandi cyiza ubona ko Lorenzo iriya campaign aperi yanabashimiye cyane. Wewe wari uhari, ubwo ni Radio Rwanda Iberi na Rene n'abandi badahari, ko iroza success ni ibintu byagenze neza. Imyambaro yaravuzwe, abantu baritaba, kandi abanyagicumbi nabo baritaba ku bwinshi. Vraiment hari abantu kandi biteguye mu buryo navuga bwiza, nta bintu bijya byuzura 100%. Tureke kubeshya, tutaza kubihindura ibishura byera. Hashobora kubonekamo wenda akantu kamwe katabaye keza cyangwa tubiri, ariko overall ugiye gukora icyo bita kwevariwa uko ibintu byagenze. Nje nka 90% narabishimye. Urumva ari edition ya mbere n'ubwa mbere wari tugikora nka kiriya ku nshuro ya mbere byari abantu bari bambaye neza. Ikindi hari ibintu byavuzwe ngo abantu ntibariye, sinzi wenda aho bari ariko nge narariye uko nshoboye. None se nk'umuntu wari uhari bariye uhari, abafana bariye inyama baraziriye. Dore impamvu abafana buri wese yarazaga, twebwe wenda reka mbare ko wenda twe twari muri tente ya VIP da, tureke wenda ku bigereranya n'abafana. Nanjye naruvuyanga ko abafana bari ku dushagara ari benshi, bitugoye no kubona uko aho duhagarara. Byabaye ngombwa ko batujyana amakinnyi ba APR, abantu baratwarurira sha Ruvuya inyama twarazise. Rega ibyo bintu by'inyama cyerero no kuvuga ku bintu by'ibiryo nk'umwana w'imfura, si ibintu byanjye. Sinzi ibyo abantu bakwita, icyo nzi nge nabo yafana barariye. Sinzi ibyo abantu bakwita kurya, ariko jewe nzi yuko usibye n'abafana bavuye hirya no hino bajya ku Murindi, n'abaturage bo ku Murindi barariye.
Trebye. bamanutse ku musozi bafite protokoli bariseriva, hari amaji, hari amazi, hari ibigori, hari inyama, hari ibirayi. apere ko n'amahoteli abiri. Hari hoteli ya gisirikare ya tennis yingi yari iriyo. Hari hoteli bita urumuri y'Igicumbi yari ihari. Ikindi kandi kurya mu busabane ntabwo ari ukurya nk'uri kurya iwawe. Kurya rero keretse niba none se wagira ngo bakomplaininze ngo sinahazi, nta muntu waze kuguha intongo ebyiri nini ibyo rero turagwaye ibirayi bine ibyo tubivemo. Message utarariye azihangana imyenda tubivemo rwose. Message ya Francis tubivemo. Message ya Francis ku myenda avuga ko abafana babonye imyenda kandi bayishimiye, ariko niba hari abafana bishyuye imyenda bakaba batarayibona batagiye ku murindi kubera impamvu zabo bwite, wagize ibyago se, wagize urubanza n'ibindi bitandukanye, abo bafana imyenda yabo irahari. Abari Kigali n'abari mu ntara mu contacte abayobozi b'amafani club, mu contacte abantu bose mushobora kumenya muri APR, muri fan base ya APR. Imyenda yanyu umuntu wese ufite message imyenda ye irahari. Iyo ni message hari, nta mufana rwose bigeze yishyura imyenda ngo yabuze ngo yabuze. Oya, imyenda irahari. Francis yavuze ko imyenda muzayibona cyane. Hanyuma ikindi akanyenyeri ntihagire umuntu wongera kuza amafaranga. Akanyenyeri twababwiye kahagaze, igikorwa cyakagenewe cyarasojwe, sibyo? Ubwo abafana ba APR bagaruka nyine mu isi bari basanzwemo. Yego, ibindi ariko byo kugira ngo muzajye mubona iriya myambaro ko hari n'abantu CDS yabikomojeho. Twari kuri Serena Hotel mu ijoro turi kumwe na chairman ndetse na CDS na meya wa Gicumbi n'abandi bantu nyine bo muri APR muri gahunda yo kwinegura. No kwinegura no kwishima no kwinegura. So CDS yabihaye umurongo, yavuze ko bikwiye kunozwa kugira ngo iriya myambaro abayifuza bajye bayibona. Ubwo rero batubwiye uwari uhagarariye iki gikorwa Francis Gakuba ko twabiha igihe gito, APR zatanga konti umuntu azajya yishyuriraho kugira ngo bamuhe na message imwemerera kujya gufata uwo mwambaro. Ibyo biracyanozwa, ariko kanyeri kabaye gahagaze mu gihe iyo konti tutarayihabwa. Icya kabiri Ruvuyanga cyakomojweho twihuta, CDS yashimiye abantu bose, chairman yabashimiye ko byagenze neza, banavuga yuko kigomba kuba igikorwa by'iboro mu myaka 3 cyazajya kigaruka. Aboneraho no gusaba meya wa Gicumbi, aravuga ati rwose ikipe yacu ya Gicumbi ntiriyubaka mu buryo bagije mu mikoro. CDS yamwemereye ko APR kuko ifite abantu bo mu ntare abatazajya muri APR no muri marine babatiza, ariko nashimangira ikintu itangazamakuru rihari. Aravuga ati abo bana muzabaryaze munabatoze gutsinda, niba ngombwa ko abana APR ngo bayitsinde bazayitsinde. Yabivuze. Aravuga ati ikibazo tujya tugira nuko dushobora no kubahereza ati abadakunda APR bagatangira bakavuga ngo buratanatungara ngora nabyo dukeneye. Ni Gicumbi ni meya w'akarere ka Gicumbi wabyisabiye, yasabye ko APR muri tala ifite idakoresha yabaha tala Gicumbi gakomera. CDS yanamubwiye ati nta n'ubushobozi dufite bwabafasha mu kuma mu cyiciro cya mbere, ati ubwo muzabikorera mu kibuga, cyane ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabemere stade mugiye ko mufite n'ikibuga cyiza, ati ubwo nahanye. CDS rero mu rukunda kunda abana ba APR, CDS akunda APR pe, reka aba yaranayikinnye mu rwose arayikunda cyane. Hari umuntu uba ari umusirikare akanayobora n'ingabo akaba nyine yaranabaye no mu mupira, ariko nyine ibintu by'umupira atari cyane. CDS akunda APR pe, arakubwira ati aba bana ako APR ifite abatete baza umupira, niyo kubacumbikira bazabe muri batawo yacu iri hari nshaka abana bacu bazajya kunywa umushara n'ubikaje hari babe muri batayo babeho neza, abana bazibaro Ruvuya update ya APR mbere ko muvuga kuri rutayizamu niho mfite amakuru. Hari dute, hari ugushidikanya kuri Ronald Sekiganda, murabiswara batekereza ko ashobora kujya gukinira Uganda muri CHAN. Oya bimaze kuba clear, Uganda so liste y'abakinnyi bazakina CHAN bagomba gutangira umwiherero. Ronald Sekiganda ntabwo arimo. Azatangira na kampu na APR mu gihe gikwiye, ntabwo wazongera kubamo ibindi bintu.
ntabwo ari muri hari umupeti wari uri muri w'imikino ya Esperance mu ikipe yacu ya zone witwa Shamiru akina muri NEC niwe wasimbuye Sekiganda ntabwo abonye igipeti cy'igisore byatari cyitwa Shamiru ukina gatandatu Shamiru waramubonye wa Mukaseri uriya Shamiru rero uriya Shamiru kijama cy'igisore kadebe ko harimo uwo Shamiru nawe sanjye transfer yagiye muri Gora ko yitwa Kimwero Shamiru suzuguye mwabonye uko wanze ko tuyivuga ni wowe wabyiyangiye wanze ko tuyivuga wanze ko tuyivuga ndabemereye ejo muzayi break ejo nzatangira akazi muri Gorira mu miranzi nungire ejo reka twihute abareyo tuje n'ubundi barimo barancanaho umuriro iyo transfer zayimpa reka twihute gusa reka mbabwire ko muri APR ikindi twavuga ni intare tuzirenze ingohe nyamuneka bakoze ibirori bizihiza imyaka 10 bamaze bavutse icyari kirimo batumiye CDS yari ahari batumiye Fana Chairman yari ahari ndetse n'itangazamakuru ryari rihari bakoze ibirori byiza rero bikoraranye rutara muri hoteli imwe bahembye abakinnyi ba APR uwatsinze ibitego byinshi watara umukinnyi wabona ko witwaye neza w'umwaka wabo ni Clement ndetse watsinze igitego cyiza ni kwitonda Rebaka nubwo yavuye muri equipe kabisa yari ahari Baka baramuhembye nziza kabisa so abantu b'intare nabo bamaze kwitereka rwose dushimire komite y'intare iyobowe n'umudamu wa Mangwende Claudia niwe president very nice so byari byiza cyane rero abantu b'intare bakomereza aho ngaho nge nabasabye ko bajya bategura birabirori bagahemba nk'abakinnyi babo bitwaye neza buri mwaka hanyuma Memeri Dawo nawe yatangiye imyitozo muri APR abantu bari bibajije impamvu atari gukora imyitozo ariko hari ibyo yaragiye gukora iwabo mu gihugu cya Burkina Faso kuwa gatandatu yakoze imyitozo abantu babonye uburyo ari umusore umwataka APR izanye ikuye muri uvuka muri Cote d'Ivoire wakinnye mu cyiciro cya kabiri muri Turkiya yitwa Ndeye Lorenzo kuko chairman yambwiye ngo mu bitangaze nibyo nta kubeshya kurimo mu gihe ugiye kumureba mumugarukaho ninde mumureba arahari ako niwe simwe twavuze ko gatandatu ego mwaramuvuze ko gatandatu uyu munya Cote d'Ivoire bita Togui nibyo si ibinyoma yabikonfirmye cyane n'umwataka azaza ibyo byose ntago icyumweru kirenga atahageze amakuru avuga ko ari Kigali afite imyaka 28 amakuru avuga ko ari Kigali yaje gusinya ntabwo arahagera hari umuntu wambwiye ko yahageze oya ntarahagera chairman nanjye yabimbwiye n'injoro ntabwo ari azahagera ryari ntabwo arahagera icyumweru arahagera ariko ntarahagera kwa gatatu tujya muri Reyo kwa gatatu Ruvuyanga tujya muri Reyo abareyo Ruvuyanga iminota yabahaye kandi inakwiye inajyanye n'ibintu dufite kagira umuntu arakarara Ruvuyanga makuru ahari murayumva dufite umwanya barambwira ko ntari professional Abareyo nabo barimo baramumekera mu bikarugira vuba wowe wegenda umbaza buri zina ry'umukinnyi ujye umbaza nsubiza umbaza nsubiza reka nkubaze Biramahira Bedi yongera amasezerano yasinye imyaka ingahe yahawe iki mu buryo buri simple Biramahire Abedi nyuma y'akazi keza yakoze mu mikino yo kwishyura yahawe miliyoni 15 ku myaka 2 azajya ahembwa miliyoni buri kwezi ibyo ubijyane ubizi neza ko nabyiherewe n'ubuyobozi bwa Rayon Sport musara wa miliyoni buri kwezi Rokito ya miliyoni 15 mu gihe cy'imyaka 2 uwo tumuveho ni umukinnyi wa Rayon idasubirwa tutarava kuri rutayizamu ese Biramahira Bedi rutayizamu izagenderaho cyangwa irateganya gundi rutayizamu oya Rayon Sport muri iki cyumweru bidahindutse irazana rutayizamu wo muri aka karere kacu k'ibiyaga bigari irazana rutayizamu wo muri aka karere k'ibiyaga bigari uwo rutayizamu akeneye n'umupaseri mwiza nimero 10 uwo nimero 10 nta nibanga ririmo ni Bigirimana Abedi ari kwiganira na perezida wa Rayon Sport ari wubwe na perezida bari mucyo bita direct contact nawe byitezwe ko asinya byitezwe ko nawe iki cyumweru bigenze neza ashobora gusinya Bigirimana Abedi n'abakinnyi babiri b'abanyamahanga Rayon isigaje gufungamo igasoza isoko ry'abanyamahanga ni nimero 10 akwa Bigirimana Abedi n'umwataka abari kuvugana bagomba kurangizanya iki cyumweru ukomeye muri aka karere tuvukamo k'ibiyaga bigari nabo bakinnyi babiri gusa ubwo Mukaseri w'umunyamahanga ibya Tony Kitoga bambwiye ko Tony Kitoga ubwo ntabwo yaba azasinya gute Tony Kitoga ntarasinya kandi yaratubwira ko basigaje gusinyisha abanyamahanga babiri bonyine Tony Kitoga n'umugande ibyo ntago nayibajije ubwo twazayibaza ejo bazasinyisha abandi bakinnyi b'abanyarwanda 3 nyuma y'abo banyamahanga babiri mu yandi magambo nyuma y'abakinnyi rero imaze gusinyisha tugiye kugarakaho n'umuzamu na basheri bose rero isigaje abakinnyi 5 abanyamahanga 2 nimero 10 na nimero 9 n'abanyarwanda 3 igahita isoza isoko
Biramahire Abedi niwe twari tuvuze ndansa ku bandi Rugaju, ibyo baha umuzamu Driss Kuyate amaze igihe avugwa ariko hari harajemo ibintu byatumye Yego. transfer ikererwa. yego Byagenze gute kugira ngo noneho asinye atangazwe yahawe iki yasinye igihe kingana Driss gute? Kuyate icyo batari bumvikanye ni amafaranga yahawe ibihumbi 15 by'amadolari Imyaka ibiri ntabwo ari mwaka miliyoni 15 imyaka 2 15 by'amadolari azajya ahembwa amadolari 800 ibyo bibarwa mu madolari ubwo mushatse mwaka 450 nimwe mwambwira umwe. 15 by'amadolari mukanambwira n'amadolari 800 ubwo 15 by'idolari 15 nibyo yahawe. ku igihumbi 450 Ntabwo uko ndareba uko bihagaze ubu 15 ni miliyoni 21 n'ibihumbi 574. ayo yasinyiye mu gihe cy'imyaka 2 niyo Rokritoma yahawe. Azajya Saleri ahembwa? ni amadolari 800 buri kwezi. Amadolari 800 ni miliyoni 11. Ni miliyoni imwe nibyo Nibyo. 150. niba umushahara 50 uwo ni umushahara we wa buri kwezi uwo tumuvuyeho manuka kuri uriya muzungu wa mugani Mohamed Sheli w'abasiri Mohamed Sheli yasinyiye iki yahawe iki? watanga pase za Neymar wala uriya mwabonye amafoto yacicikanye muri iyi weekend uriya afite kontara muyitondere niyo ngiye kugarukaho Abakobwa ngo bari kumwita Sheli. irashamaje muyitega amatwi yumvikanye na Reyo Ruvuyanga ibihumbi 18 by'amadolari nka Rokritoma mu nyumve ni ibihumbi 18 by'amadolari ariko Lorenzo mbere yo uyakonvertisa abanza unyumve neza ayo bazamuha kashi ni ukuvuga ngo agomba guhita ahabwa uyu mukinnyi bidasubirwaho ni ibihumbi 10 by'amadolari. Ibihumbi 10 by'amadolari ni miliyoni 14 n'ibihumbi 500. Uzi andi mafaranga Iberi uko bumvikanye bumvikanye ko azayahabwa based on performance. No kuvuga ngo bagiye bashyiramo ingingo zivuga ngo wenda nutanga assist zingana gutya tuzaguha wenda yangaye nutsinda ibi bitego tuzaguha yangaye wenda muri fazare ni witwara gutya tuzaguha yangaye ubwo ni ama add-ons wenda nukina no mikino tuzaguha yangaye nutudetaye ariko ngo dushingiye cyane muri goals and assist ngo niho harimo amafaranga ajya nko mu bihumbi 5 agera mu bihumbi 5 ashingiye muri goals and assist hakaze ibihumbi 3 nyine biri detaye mu tundi tuntu imikino uzakina umwanya tuzagera wenda ni dutwara igikombe bene twatundi twose bagenda babarira nk'igihumbi 500 se gutyo kugera ibihumbi 8 nabyo bishize ariko ibyo bihumbi 8 ubwo byo ntabwo bavuga ngo arabyemerewe bizajyana nuko ikipe izitwara nuko nawe ubwe azitwara ikindi rero mu 8 azabona yumbi azajya ahembwa 1,200 cy'idolari buri kwezi niwo mushahara we cyabiri amadolari 200 buri kwezi cyabiri mubireba Abedi Bigirimana bari kuganira na president ibiganiro birarimbanyije bidahindutse iki cyumweru yasi cyabiri miliyoni 1,700. yego hari ikiganiro rero cyabaye hagati y'uwo bita Muvunyi ndetse na Tadeyo. Yego hari abantu bari kuvuga yuko batari kuri page Muvunyi na Tadeyo bari kuri page kubera iki tike zazanye aba bakinnyi baje muri Reyo bande barimo aba Mohamed Bakuyate Sheli, barimo aba Kuyate. Sheli barimo aba ba Seki wundi ni batatu hari Sheli hari Kuyate hari undi se Naguruwari abo bantu bategewe na Perezida Muvunyi we yemereye Rayon Sport miliyoni 30 azaze ba mbere ya Rayon Day miliyoni 30 z'amanyarwanda zo muri transfer yego ariko yabwiye Perezida Tadei ati icyo naba ngufashije ubu mbere yo kwishyura za miliyoni 30 nzatanga nemeye reka mbe amatike y'indege ari ngiye abakinnyi bose muzajya mushaka kuzana muzajye mumbwira mbishyura amatike y'indege Muvunyi uko abikora rero nk'abantu b'abakire nta nubwo yirirwa ajya kugura tike afite company baba bakora n'ubundi kuko abajya hanze kenshi arakubwira ati wowe uyu muntu nazakenera tike kaguhereza uriya mu tipe Eric ati umukinnyi azashaka gutegera uzajya umuhereza tike nyuma uzane facture kuri hoteli Mbisinyeho ba kwishyuriye niba ari 600 ari 8 nta kibazo abo bagabo ntago bafitanye ibibazo cyane ibibazo bindi biri muri Reyo rero ni abantu bari kuvangira Tadeyo bareyo nanze kujya muri dosiye z'amatiku kuko ko hari ibintu biri ndashaka bineranya n'abantu bakomeye icya kabiri bigasa naho byaba bitumye fata uruhande kandi simbishaka ariko icyo najyamo inama kuko ibyo bintu byose ndabizi Lorenzo n'abantu twari turi kumwe nimugoroba urabizi cyane ndabizi byose
ariko ko ntagishaka izo ntambara ko nazirinze Dusoze. najya inama imwe Dusoze. bareyo mwashyize hamwe ko nimutabikora chairman Umunsi- na CDS kuri tebo nari umunsi mwiza kuri mwese bazaba babaza cyane